Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Turakomeza rero isengesho mu mwezi Imana. Byose dufite tubikeshe mu mwezi Imana. Niyo mpamvu Imana ikomeje kudusobanurira uburyo yatugiriye muhe. Tugerero gusenga twifashishije igisingizo kivuga ngo mwezi Imana wowe usotse kandi usendereye mu isakramentu rya batisimu n'iry'imbabazi turakwiringiye Imana yacu iduhe ibisendereye ibisotse kandi bisendereye no kuvuga ngo bicugushije rwose kandi bisendereye no kuvuga ngo byuzuye iyo ni izo ni mwezi Imana zabidukoreye kuba ibyo ufite ubifite ku musendere wabyo muvandimwe ntabwo ari uko wabikoreye ahubwo ni mwezi Imana none rero tugiye gushima mwezi Imana zakomeje kutwiyereka Reka rero dukomeze tuzirikane imbabazi z'Imana muri iki gisingizo. Gira amahoro ya Kristo rero muvandimwe nanjye ndo mu mararongo Marie Louise. Nyagasani Yesu aratubwira ati rya sakramentu ry'ubwiyunge rya sakramentu ry'ibyishimo rya sakramentu ry'urukundo ryatanzwe no kwihangana rigatangwa ku mugaragaro rikavugirwa igorogota ngiryi sakramentu ry'ubwiyunge bwa muntu n'Imana mu masakramentu mwezi Imana zirasotse kandi zirasendereye Ese ayo magambo mwana wanjye urayumva neza? Iyo uvuga ngo ikiwe kirasotse biba bishatse kuvuga iki? Tega amatwi ngusobanurire. Iyo upakira ibintu byiza byinshi kandi binini mu kintu gitoya ugerageza gushyiramo kamwe kamwe kugira ngo atagira ibitwara umwanya bigatuma ibindi bitabasha kujyamo neza. Icyo ubugambiriye ni ugutwara byinshi. Icyo nicyo bita gusoka.
kugenda ushyiramo kamwe kamwe kugira ngo atagira umwanya upfa ubusa kuko ibigomba kujyamo ari byinshi. Ni iki impuhwe z'Imana rero zidukorera? Iyo zitwiyigishiriza ziba zigira ngo tumenye byinshi, ko ubumenyi bw'Imana ni bwinshi ariko iranashaka ko tugira bwinshi koko. Naho gusendera byo bivuga kuzuza kugera ku rugara ku buryo nta kiba gisigaye uretse guseseka. Kuki mwahisemo gukoresha amagambo nk'ayo mu gusobanura impuhwe z'Imana? Koko isi ni igikoresho kibumbatiye abantu. Icyo gikoresho n'ibikirimo byose cyahanzwe n'Imana. Muntu wahawe kubigenga amaze kwitandukanya nayo, iyo ntiyamutaye ahubwo yamwoherereje inshungu. Ndi Kristo umwana w'Imana nzima. Iyo nshungu kuza ku isi byari nko gusoka, kuko isi itabashaka kunyakira kubera ububi, ubuto, ubugome n'ubuhemu bwayo n'ubuhangange bwanjye. Kugira ngo ibyo bihuzwe bigere ku mugambi wayo, Imana yampinduye ubusabusa kugira ngo mbashe gukwirwa muri icyo gikoresho ngaragaze urukundo rwayo. Naruzuye kandi ndasendera kuko nta n'umwe najimije mu bo yampaye, kandi hejuru yanjye akaba nta wundi ushobora gukora ibirenzeho. Nta n'umwe najimije mwana wanjye, ariko se ni ukubera ko bari bafite imitima yoroshye guhindura? Kuko se bari bankunze? Kuko se bahise bamenya ubuhangange bwanjye bakanyakira n'icyubahiro? Kuko se ibitangaza nabakoreye babyishimiye? Kuko se bampembye kunkurikira batantutse? Oya, oya mwana wanjye, ibyo byose babyakiranye nabi. Igisubizo rero nuko nazanywe no kubakiza ntitaye ku bubi bwabo, kuko mbakunda. Ngicyo icyivugo cyanjye, nguwo umutsindo niratana imbere ya Data, nawukuye mu bubabare. Najanduye zahabu mu gisogororo ingurube zari zayiryamyeho ziyikandagira kuko zitari ziza agaciro kayo. Kugira ngo ngaragaze ubukungu buri muri icyo gisogororo, nemeye kwambikwa ubusa, ndakubitwa, ndatukwa, ndahindurwa, ndahinyurwa, ndatereranwa, ariko ngera ku cyo nagambiriye. Ndi Kristo nyir'imitsindo. Ese ibyo bisogororo ni ibihe? Naho zahabu ni iyihe? Ibisogororo ni ububi n'ubukana bw'icyaha cyari cyamaze kwibasira isi. Ubukana bwacyo bwatumye ibyiza Imana yayiremanye bihinduka nk'umwanda, kuko aho gukiza umuntu ahubwo byamurohaga.
buryo icyaha kirahindanye. Naho zahabu ni ishusho y'Imana iri mu muntu yari imaze guharabikwa n'icyaha, ngicyo icyangenzaga ubwo nazaga ku isi. Mwana wanjye, ujye ugira ngo uzi kwivuga. Yewe iyo nivuze ijuru rirahungabana, isi igahinda umushyitsi, ibitare bikiyasa, kuko icyivugo cyanjye cyavugiwe ahakomeye. Muri icyo kivugo nagufunguriye iriba rya batisima ikiza ibyaha, ngufungira iriba ry'imbabazi, ngufungurira iriba ry'imbabazi zidashira. Ikivugo cyanjye si icyo kurata ko nishe runaka, ahubwo ndata ko nakijije bose. Nguko uko ikivugo cyanjye gitandukanye n'icy'abantu barata ko bisha abandi. Nge nivuga ntataraka, ahubwo mvirirana ko nababaye kubera urukundo. Erega abana banjye, narababaye ngo mukire. Ibyo murabiririmba ariko ntimubyumva, kuko mbona ko nta gaciro mubiha. Iyaba mwari muzi aho nakuye amazi mwivurugutamo mubatizwa, mukamenya aho ikimenyetso muhabwa mubatizwa, aho ibimenyetso muhabwa mubatizwa bishyirwa, n'imihango bikorerwa mu ijuru, ntimwajya mutatira igihango. Erega biba bikomeye, ariko kubw'impuhwe z'Imana ntimubibona, mukibwira ko byoroshye. Impamvu kandi Imana ibahisha uburemere bwabyo nuko ihora yiteguye kubababarira. Isakaramentu ry'imbabazi murihabwa gusa igihe mu ntebe ya penetensiya, ntimurihabwa gusa igihe mugiye mu ntebe ya penetensiya, ahubwo murihoramo kubw'impuhwe z'Imana, mubabarirwa mutanasabye imbabazi. Muri abatesi kuko nabacunguye.
uko impuhwe z'Imana zisotse kandi zisendereye mu isakramento rya batisimu mwaherewe ku musaraba. Ubundi se kuki mumara kurahirira kuzakorera Imana imwe, mwarangiza mukabirengaho mukirukira mu manjwe? Kuki se murahira ko mutazabandisha abana banyu mwarangiza mukabikora? Kuki se iryo sezerano muba mwarahiriye imbere y'imbaga ritababuza gusinzira kandi mwaritatiye? Nuko impuhwe z'Imana ziba zibatwikiriye nicyo gisubizo. Nguko uko impuhwe z'Imana zisotse kandi zisendereye mu isakramento ry'imbabazi. Ni koko mwana wanjye, amasakramento yose aruzuzanya, ariko nshaka kukumenyesha impamvu iri bango rikurikiranye riryo. Batisimu n'imbabazi bifite igisobanuro gikomeye cy'uko batisimu muyihabwa kubw'imbabazi, ikabasukura mu mbabazi, ikabaha ubutumwa bwo kuba abanyembabazi nk'uko so mu ijuru aba yabagiriye imbabazi. Impuhwe z'Imana kandi zikomeza kubuhagira mu iriba ryazo ry'imbabazi. Ni byinshi nakubwira mwana wanjye, ariko umenye ko uriho kubera impuhwe z'Imana. Ngibyo ibisobanuro Nyagasani Yesu yaduhaye kuri iki gisingizo. Twese rero dusingize Yesu gitambo cy'abantu wamanuwe n'urukundo kugira ngo atabare twebwe abari barazikamye mu cyaha. Ntabwo byamworoheye, ariko yarihanganye kandi arabikora. Yesu mwiza, ndagushimiye n'umutima wanjye wose ko wemeye kutwitangira nubwo byari bikomeye, ariko ntiwirebyeho ahubwo waritanze kugira ngo dukize twese. Ndagushimiye mbikuye ku mutima, ngushimiye nifatanyije n'abavandimwe banjye hirya no hino ku isi bakurikiriza inyigisho. Tugushimira, singizwa Yesu ko wabikoze ku bushake, singizwa kuri Imana itabeshya, usingirizwe kuri mu ruhande rwacu. Uri nzira y'ubuzima, ukuri kwacu ni wowe, rumuri rwacu turakwizeye. Shimwa Nyagasani, singizwa ku isi yose, hahabwe ikuzo wowe nyiri ibiremwa, ingoma yawe niyogere hose, Mana yacu uganza. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.